Hagarara. Nk'ubu wa mugore urambaza. Njye nshaka gusigira amafaranga yo guhaha. Uzi ko nahirira? Uzi ko Ako mana nahirira? yanjye, sha. Njye nashaka kugira ngo inzara nyicare hano. Burya mama yari yarabimbwiye, njya gushaka akagore kareshya nkawe. Ubwo bari barabimbwiye ko bugira amahane. Ndamaze gushaka ngo umpe amafaranga cyangwa ujye uze wirirwa hano mu rugo ufurira abana hano ku tagisi. Njye gushaka amafaranga yo guhaha. Njye nandika abana kwa Pegisi. None se ubu ngubu urashaka iki? Ntabwo uri gutanga amafaranga yo Mbona guhaha. usuzugura. Uri kumva ukeneye? Sha, bari babimbwiye koko nanga kumva ndinangira. Winangira si ibiki? Winangira ibiki? Sha, nta kibazo, agasuzuguro ninjye wakikururira. Wabusore wawe inyuma cyangwa nkaguhitana. Ubonaga umwana mwiza nkanjye wamujyana hehe utamuhahira? Sha, nibeshye nguma n'inyuma yanjye, ndahita nkumena. Ndagukurikirana ntabwo yampaye. Ngaha ntaribi ubusubiyeyo njye kuyashaka. Ntabwo tubirayo utayampaye. Ndabizi kandi urayafite. Ubu ugiye kujyana muri bya bigore byawe bimeze nk'ibyo, muri bya bigore binduta. Wakitonze. Nitonze ibikimereza. Ngaha nkurikira kandi komeza umurikire, ndakumena. Aha, reka nisubirireyo n'ubundi wanze kuyampa. Se birayo nyine ubu wari wigize ibigize kera, siko ntarakaye njyewe. Genda ujye kubaza nyoko sha, urambaza. Si papa, ubu njye nzakurwaza njyenyine cya serije kiri kuzengerera n'abagore. Njye nyifashiriza, mwana wa. Oya, njye ntabwo ibi nzabivamo rwose. None se ubu nabigirana? Njye ngiye guhamagara serije, nikitaza njye ndahura nacyo. Gerageza wumva, reka. Ntabwo ibi njye nzabivamo gusa ni njye wabyaye njyenyine. Meze nabi. Uzarinda undushya. Muhamagare vuba. Aro. Aro. Aro, seri. Ese bimeze bite, petit? Wakigoryi we, ubu papa agiye kumfiraho uri kuzengerera n'abagore wakintu. Yapfuye se? Ngagira iki? Ese ubundi yapfuye se nze? Agiye gupfa kuko atabuka, yenda wasanga yanaduha n'akagabane wakintu. Eh, ahubwo ako ngako niko kabaramani, yaba ari ibyo ngibyo wahereyeho. Nirutabuka nyine atamfira mu maboko rwose. None se? Eh, nsange yagagaye, sinsanga agihumeka. Muri gushaka kompa se bo? Hoya, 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 hoya rwose. Ndabyumvishe. Bimeze bite sha? Komera se. Gande. Ntabwo urapfa. Ndakubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho bibapawa. Uzi ko nafatana nawe musenzi, njyewe papa ararinda mpfiraho, waragize ukaza unura inabi. Ikigoryi, wagombaga kumpamagara yapfuye, akundi wagisazo igihe mperuka hano sinakubwiye ngo nzasange wapfuye. Wapfuye vuba se umuntu akifatira umugabane. Akuranyu nyumvira papa, nyumvira ibintu. Ndashaka Serije aba isambu wowe. Urashaka kompa? Ipfa ahubwo vuba. Abana benshi se muzatemaniragamo? Ko nzahita mbimena. Muzabitemera. Iki se uri kuntungira ibyo bitoki? Wari kumpamagara cyagagaye. Ese urareba atari mu marembera? Oya, n'ubundi ngiye gupfa, mutegereze. Ubu ngubu ase ubundi viye kamanze nkubwire. Ndakumva. Ubundi aho kugira ngo ugumye kuntinza ushaka no kumburisha, ubwo wafashe umugozi ukiyahura n'ubundi ugapfa hakiri kare. Urumva ushaka kompa? Ntawe iwacu, nta muntu wigeze yiyahura iwanyu, bariyahuye. Waragiye mu mugozi ukaba warapfuye hakiri kare. N'ubundi igituntu kiranyica. Hakiri kare ibyo byari Njye kunshinga. buriya serije arancumuza, njye mba numva nafata nk'ikintu nkagikubita mu gatwi kiba kireba. Cyandagahambira. Niwe nzayiraga ikijyano kiranyanga. Yaba wagapfaga. Kwiga mu bagore gusa. Yaba wapfaga. Oya. None se? Dore na Kiramani araje ntadukiza rwose. Kirwa ako Kirama, komera, komera rwose. Njyewe uru rugo rwa serije rurandambiye pe, rurandambiye. Wowe hano ngaha. Muri mu biki ko numva muri Ninde gusa? wakubwiye ngo ujye utaha ubwo utatumiwemo? Aha ngaha uzanywe nande? Gutabara umuturanyi se ntibibaho? Uratabara se hano twapfushije? Oya, bisa nkaho agiye gupfa. Oya, bisa nkaho Ndabona agiye arembye. gupfa. Nabafasha. Ararembye. Yaba yapfaga. Oya. Kuki se ushaka kapa? Nkifatira ino nzu, urabona ntayikeneye. Humura, n'ubundi uzayifata uyikorere, wowe uzayibona. Yanze kumfasha kumuvuza. Uwakinika kigapfa vuba. Oya. Ngo Wica ni umubyeyi wawe nibyo ushaka? Nakwica ahubwo ari njyewe Ushaka ko ukipfira. umubyeyi wawe afasha? Napfesha, urabona se njye ntagiye kwicwa n'inzara? Oya, wowe jya ukora ibyawe, umusaza umureke. Nazishakira ni kubumva. Ahubwo mumujyane kwa muganga murebe ko wenda yarokoka. Ahubwo se ko Indi numva ari kwa kugira muganga. ayiwe, arapfuye, ayiwe. Ni igipe, ayiwe, ni igipe avuga ngo nawe gipfe. Wakiretse kigapfa, wakiretse kigapfa. Njye ni isari ni wahambitse.